Urebye nta murwayi urimo, ariko rero hari akantu nifuzaga ko twazaganira nk'inshuti yanjye, nk'umubyeyi mugenzi wanjye. Yego. Bitakugoye se, bizafata igihe kirekire cyangwa n'ubu wambwira? Nakubwira, dore umukobwa wanjye wa mubyeyi, nawe urebere kuri iki gihe umukobwa wanjye reba imyaka agezemo. Umukobwa wanjye we hari igihe mureba nkumva ubwoba, nagira ngo nk'umubyeyi umumfashe umumbarize umwana wanjye ikibazo asigaye afite muri ino minsi. Nsigaye mbona umwana wanjye atari kugenda neza, kandi reba nawe imyaka agezemo iragoye. Ubwo rwose by'ubwo nk'umubyeyi mugenzi wanjye nje nkwitabaje ngira ngo umfashe, dore abana b'ubu ntibacyumva. Wenda ndavuze nubwo ari wowe wenda uri bumufashe, turi babiri tumufatikanye nk'umubyeyi. Goye ku bakobwa b'iki gihe, ariko n'abahungu ni uko, ariko cyane cyane irera ry'abakobwa ni ribi no kuva na kera. Umukobwa wanjye ndamwohereza kujya ku ishuri, nkabyemera ko yagiyeyo, gutaha ni saa moya, najya kumva nkanabunguruka ruguru aho mfunguye portail nkabona aje aherekeranyije n'udusore. Ubwo rero jyewe namwe naramwicaje, urabizi ko abana b'ubu uvuga gakeya, ubwo nashatse kunzamukana, ndavuga nti njye si bumwifasha njyenyine, dore nganjye dore ngo ndamukundaniye mbarize igenda kugenda neza minsi. Chance, mwana wanjye, ko umwana iyo ageze mu bwangavu biba bigoye, kandi ko abo basore ejo n'ejo bundi ko bazaba baguteye inda ukareka amashuri, mwana wanjye, waretse ukagendana neza na mama wawe kuri uyu musozi, ukazaba umukobwa w'icyitegererezo, ukereka mama wawe ibirori, ukava mu byo urimo, uri kubiterwa n'iki? Ariko njye nta kibazo mfite, nta kibazo mfite. Ni abanyeshuri tuba tuvanye ku ishuri, ni uko mbimubwira akanga kubyumva. Numva ntacyo uri ndamukeneye. Niyo mpamvu rero tugomba kumushaka, noneho aze tumwicaze atubwire ikibazo afite, tugikemure nk'ababyeyi. Hano mu muryango mushobora kuba mufite ikibazo, kuko umwana ntabwo yava hano ahetse ibaga, urumva, afata ibintu byose agenda. Njyewe nigeze duhura, sibyo nari ndi kubwira nyina. Ariko hari ibyo uri gukina mutazi, ni ukuri kumbwira gutyo. Njye hari amakuru mfite, hari amakuru mfite. Amakuru yahise? We bavuye amubwira ngo genza neza. Amakuru ufite ni ayahe? Igihe wagendeye kugeza ugiye kuzana bimwe byo mu baturanyi ngo amakuru, amakuru. Uzi se- Uwakoye amakuru ninde? Uzi se papa Manzi, uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'umugabo. Abana niko basigaye bameze n'iki gihe. Murebe uburyo mwashaka uburyo mumenye ikibazo cyaba kiri hagati yanyu, kuko umwana ntabwo yakitora ngo agende, urumva. Ibi byose birashira, birarangira. Umwana mushobora kuzamuganiriza gakeya ugasanga aragarutse, cyangwa byakanga nyine ugasanga babereye ikiraro. Ariko ni gute bimubwira ngo umwana ngo Nyine nawe yamufashe ugomba ngo aragenda? kukimenya nka se w'umwana, ukamenya ngo umwana ni ikihe kibazo afite mu rugo. Niba hari ibitagenda neza ukabimenya. Mubishakire umuti nk'umuryango. Kumva aha mu gitondo. Tugende tujye gushakisha uyu mugabo yarambwiye ngo yamubonye agenda. Manzi Tumenye ngo Nibwo Papa yateze Manzi. yagiye muri bagenzi Niko papa be, Manzi bimeze bite? Bajya baca umugani ngo harya ngo ikigoryi ngo harya ngo kibi iki ni Kiba kiri icy'umugore icya harya. nyina. Ikigoryi ni icya nyina. Oya. Abahungu nabo tuba tuvanye ku ishuri, ni uko mbimusobanurira akanga kubyumva. Nta bindi bagushukisha muva ku ishuri, nta mabombo, nta ki, cyangwa se mama wawe yaba hari ibyo atagukemurira mu buryo bw'imyigire cyangwa mu rugo? Nta kibazo, nta kintu na kimwe banshukisha. Nyine ni ugutahana nk'inshuti bakamperekeza gusa. Hano rero Chance, mwana wanjye, hatazagira ibigushuka. Ntibagushukisha amafaranga, ntukajye ubyemera, kandi ujye utaha ibyo bakubwiye ubwire mama wawe, kuko mama wawe niwe uzaguha umurongo, sibyo? Abahungu barashukana, barashukana bakagutera inda, ukaba umwana mubi ku gasozi kandi bitari ngombwa, ati dore wa mwana wo kwa runaka ni icyohe, ni icyomanzi. None rero mama Chance, nawe ntugire ubwoba. Navuga ngo ni iby'iki gihe. Ntabwo kera nta mukobwa wagendanaga n'umuhungu, ariko kuri iki gihe rero, kuri iki gihe rwose, ubundi umutima w'umwana niwo utuma abona imbere heza. Ntabwo nta burara bundi burimo. Gusa ni ukugira ngo abana bamwiherekereze mumugeze mu rugo kuko bigana. Yego, nibyo. Ubwo nanjye rero urumva biramfashije, kuko urumva icyo si ikibazo nari kwihera nanjye nyine nk'umubyeyi. Urabizi amagambo y'inaha, bari kubona ejo kabiri gatatu umwana ari mu muhanda n'abahungu, bati nguwo wa mwana wo mama Chance nawe asigaye arara amajoro. Ubwo rwose ni ukuri, Imana iguhe umugisha, urakoze, uramfashije. Urumva ubwo wenda nawe ubwe yumve ko nari ntangiye kumugiraho ubwoba, bitume wenda igabanya n'iryo kurana ry'abahungu. Erega niho biva, mwana wa mama, erega niho biva. None se mwaba mutakururanye ayo mada akaboneka? Ntabwo Ubu rero byashoboka. ubundi twagombaga kumutangiriza hakiri kare, ejo umwana wanjye atazagwa mu mutego wa mubyeyi we, dore ko ari we nifitiye wenyine. Hari umumama waje ambwira ko yahuye na Manzi ahetse bag agiye. Ni mama. Twabashije no kumukurikira tugera ku modoka, Manzi turamubura. Hagati yawe na Manzi ntabwo urambwira ikibazo gihari, nta nubwo urambwira ikibazo mufitanye. Njyewe urabizi, mva ahangaha mu gitondo ugiye mu kazi, nkagaruka ejo. Urazi ubwo niba Manzi bagiye, mwagiye no ku modoka ntimumubone, ubu ntago nta ndumva yaba ari nk'ahantu tu, yaba ari nk'ahantu kuri bagenzi be. Ok, niwe wirirwa mu rugo, gerageza nyine umbwire uburyo ki twamushakamo tukamubona, kuko nshaka kumenya ikibazo Manzi afite. Ubuse mubaye musanze ari umusitari wibereye aho ngaho, wigendeye mu bagenzi be, hasanga afite impano ashaka kuzamura, mwe mwagiye mu Ah, hari agatekerezo yigeze kumbwira mu minsi yashize, ariko bitewe n'umunaniro nari mfite no kuva mu kazi na stress n'iki, sinabyitaho. Ambwira ko ashaka gukora umuziki, ariko nkawe mwirirwana kami wagombye kuba uzi ikibazo afite. Ese byagenze gute? Yabuze icyabaye? Yewe, cyakoze nanjye numvaga avuga ngo ibintu by'umuziki, umuziki, umuziki, urumva, ariko nkumva ko ari bimwe by'abana baba bashaka kujya mu burara n'iki Si byose. muri ababyeyi bese? Noneho rero Umwe muri nkumva ko mwe ari ibintu nyine. Umwe muri mwe, muri abantu bakuru, umwe muri mwe azashaka akanya ajye kureba ahantu yaba ari, muzabiganireho, hari igihe byazakunda. Cyane rwose. None uko twamenya dushakira he duhereye? Ntawirirwa mu rugo niwe uzi ati byibuze bitewe n'ibyo wabonaga akunda Njye n'ibyo ari rero gushaka. ndumva twamushakira nko mu nshuti ze. Nk'izo nsoresore nyine bagendana. Hari abo wabuze se? Cyangwa kwa bene wabo iyo ngiyo. Ya. Ngiye hano imbere gato, umeze uteze? Nanjye ndaho meze neza, dore nanjye yarahera. Hano byiza kabisa. Twari tubakumbuye. Ese hari hashize igihe kinini tutari ino? Warahindutse, ndabona ibintu ari sawa kabisa. Oya, ntabwo ari cyane, ni ibisanzwe. Wabaye icyamamare. Uherutse kumbona. Yewe, byagenze neza, nanjye ubu ndi umuhanzi. Ya, ndabona nuko usa none yanashyira no muri video no muri clip, ndabona ntacyo bitwaye. Igihe rwose ubundi umutima w'umwana niwo utuma abona imbere heza, ntabwo nta burara bundi burimo, gusa ni ukugira ngo abana bamwiherekereze mumugeze mu rugo kuko bigana. Yego, nibyo. Ubwo nanjye rero urumva biramfashije, kuko urumva icyo si ikibazo nari kwihera nanjye nyine nk'umubyeyi. Urabizi amagambo y'inaha, bari kubona ejo kabiri gatatu umwana ari mu muhanda n'abahungu, bati nguwo wa mwana wo mama Chance nawe asigaye arara amajoro. Ubwo rwose ni ukuri, Imana iguhe umugisha, urakoze, uramfashije. Urumva ubwo wenda nawe ubwe yumve ko nari ntangiye kumugiraho ubwoba, bitume wenda igabanya n'iryo kurana ry'abahungu. Erega niho biva, mwana wa mama, erega niho biva. None se mwaba mutakururanye ayo mada akaboneka? Ntabwo Ubu rero byashoboka. ubundi twagombaga kumutangiriza hakiri kare, ejo umwana wanjye atazagwa mu mutego wa mubyeyi we, dore ko ari we nifitiye wenyine. Oya, nawe arabyumvise, atazagwa mu bishuko. Rwose. Atazagwa mu bishuko. Nareke arabyumvise. Tuzamushyingira nk'abandi bakobwa, ariko cyane tumutegere. Tumumwere, tumutegere umugore mwana wa sugira ngo mba nkwanga mwana wanjye, ubona nkubwira kuriya niyo igishyika, kandi nta mugihe utagira igishyika. Sha, wabyumvise. Oya, ntuzadutere agahinda, ntuzatubabaze kuri uyu musozi. Ntabwo nabikora. Ariko mu buzima busanzwe mwari muri aho? Twari turi aho, uretse n'ukuntu yitambitsemo, ariko ni rusange turi aho. Ibyo ni byo dusangiye twese. Dore nasize urugo rwanjye, uko nsiga ntinze, ubwo nari nje mbareba kugira ngo nyine tuganire kuri icyo kintu. None dore amasaha arakuze, reka twongere dusubire imuhira. Ariko hagati aho rero wa muhungu wawe ntawe nigeze mbona. Yari hariya hanze. Nagira ngo adusuhuze, ntabwo nagenda ntasuhuje umwana. Emi, Emi. Mama. Ngwino usuhuze abashyitsi. Neza mwana wawe, urakomeye? Yego. Ku ishuri biragenda. Mwige bana bacu, turebe ko muzadukura habi. Yego. Icyo umuntu abyarira, burya umuntu abyara yicungura. Amashuri ni aya mbere. Yego, nta n'undi murage usigaye ubaho ubu ngubu, dore nta masambu tukigira. Umurage wa mbere ni ishuri, mwana wanjye rwose. Gerageza pe. Umukobwa wawe bamwita nde se? Umukobwa wanjye bamwita nivuge ni mukuru. Ubuse wumva wenda ushyiraho unateta ntawamenya iby'iki gihe. Bakwita nde? Rero ngo hari niyuvugire. Nitwa Chance. Nanjye banyita Emma. Karibu iwacu. Bisanga.